nyuma nibwo naje gusubira mu cyaro umugore kwa data wacu nza kumuha namuha amafaranga icyo gihe 2000 aho kugira ngo abikoreshe cyaranyakiye ahita bijyana mu bapfumu kondagesha ikintu shikiriye cyose nikinyere mu ntoki none nakora akazi namara nabona amafaranga ahubwo nkiruka nkasubira muri mu cyaro ni ukuvuga ngo wakoreraga amafaranga amafaranga ubonye baguhe mbuga itutega ugahita ujya kureba wa muntu wahaye 2000 nkahita asubira mu cyaro abantu bavuga ko uburozi butaho baribeshya ibaze kuba wararozwe ugakira ugatunga miliyoni uyu munsi ukaba ugiye gukora ubukwe nta n'amafaranga ufite wumva bizagenda gute none bizagenda gute Yesi ndagushimiye kandi nkwifurije kugubwa neza bitewe nawe ugiye uherere hajye hatandukanye reka ngusuhuze wowe uri hano mu Rwanda 2-in-1 Kigali 2-in-1 Bujumbura 2-in-1 Kenya Nairobi Uganda mwese ndabasuhuje abantu mwese muri Kampala Uganda abantu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Kansas Utejaz abantu muri hano hafi twegeranye mwese ndabashuje kandi mbifurije amahoro y'Imana shimire wakanze subscribe kuri Big Town TV ndetse na utarayikanda please bigerageze ubundi ubikore yes kuri kamera zanyu muri kwabona ndi kumwe n'umu papa ariko ni umusore n'umusore aracyari umusore tugiye kuganira yahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye ariko uyu munsi hari ibyo agiye gukora ku myaka ye afite itari mike wenda ushobora kumubona gutyo ukavuga ati uyu muntu ni umwana ariko nituganira uraza kumwumva kandi ndakekure buze gukuramo inama uraza gukuramo inama kandi uranamugirira impuhwe reka nguhe ikazi kuri kamera za Victor TV murakoze kumpa ikaze na mazina nitwa Karanganwa Jean Damascene yego abanye nari nyikira umusore uracyari umusore ndacyari umusore ubu nge nawe turanga ubu duru umusore nanjye nkabundi w'intarumiko yende umusore warukivuga uracyari umusore ndacyari umusore urabona ko ndo musore warukuze ariko icyo mbanje gushimira Imana burya hari igihe umuntu aba araciye mu nzira nyinshi kazinyuramo ariko kageraho Imana yacu iradukunda kajya reka kugarura kandi ibyo waciyemo byose ikakushyira mu nzira zayo wemeye kuyumvira byanga bikunze kugera neza nanjye rero nkaba nyishimiye ineza yayo nubwo meze gutyo nkiri umusore ariko ndayishimira kuko kuri 11 z'ukwa cyenda isanyubakira nanjye ugakora igikwe nakora igikwe yes imana ishimwe yes naganiriye n'umwe rero muri bari umuna bawe arambwira ati waciye mu buzima bukomeye kuba uri hafi kugira imyaka 50 utarubaka hari uko byabanje kugenda ndagira ngo utunyuriremo ubundi dukomeze tuganira tape by tape yego ubundi urabona muri Rwanda haba hari ibi bintu habayemo genocide none genocide yarabaye imiryango y'iwacu bamwe barapfa bamaze gupfa umva twasigaye turi ipfubyi mu ndapana mama dusigaye turi abantu 2 noneho buri umwe ajya guhiga ubuzima bwe n'undi ajya guhiga ubwe noneho mu myaka 15 nari ndi muri Kigali 15 noneho ngira amahirwe ngira n'umugisha nza kubona akazi mbonye akazi ndakora ngenera imbere ariko kubera ibintu nabagamo ni Kigali nagenderagamo ngende umuntu najyaga ndara nibundi niberaga mu kabari ko kandi cyo kintu niko kabari niko niho niberaga navaga mu kazi nyigera mu kabari nkava mu kabari subira mu kazi bari bwo buzima niberamo noneho ariko nyuma nkazajya nyuma nibwo naje gusubira mu cyaro umugore kwa data wacu nza kumuha namuha amafaranga icyo gihe 2000 mbimuhaye aho kugira ngo abikoreshe cyaranyakiye ahita bijyana mu bapfumu kondagesha noneho
ikintu ushikiriye cyose nikingere mu ntoki. None nakora akazi namara nabona amafaranga ahubwo nkiruka nkasubira muri mu cyaro. Agaruka ruko y'amafaranga arangiye. Ni ukuvuga ngo wakoreraga amafaranga. Amafaranga ubonye baguye mbuga tutega ugahita ujya kureba wa muntu wahaye bibiri. Nkahita asubira mu cyaro. Eh. Agaruka nyine amafaranga nakoreye yose arangiye. Ubwo mbo bari bwo buzima niberamo. Ariko yaje kundoga nyuma. Yaje kundoga ndi mu myaka 25. Ubwo ni nko mu wuhe mwaka uko? Mwaka. Nibwo kuba mfite imyaka 40. Ako yanduze mfite imyaka 25. Na 25. Ubwo ufite imyaka 40. Ni ukuvuga ngo haciyemo imyaka 15. 15. Ubwo rero si ukuvuga ko nateretaga narateretaga ariko bose tugashwanira mu nzira. Ko ndibuka n'uwambwiye ibyo kubara nkavuga wapi igihe ariko nta mugore ndi gushaka. Kandi icyo gihe ndibuka nari mfite n'amafaranga. Ko nari mfite amafaranga nari narubatse inzu muri uwo mujyi wa Kigali. Ufite inzu? Nari mfite inzu hari i Remera hari Nyabisindu neza neza nari mfite inzu. Yawe wubatse? Nubatse. Noneho ubwo nibwo naje nayubatse mfite imyaka 18. Wari wujuje inzu? Nari nujuje inzu. Noneho nyuma yaho naje kuyigurisha. Nyigurishije mba ndi wa muntu wibera mu kabyiniro nyine. Negera mu nzoga iraba nkazajya nibera mu tubyiniro. Aho za kederake najyaga njyayo hari akebisi naho bari bakihabyinira naho nkakatayo ariko sinari nzi ibyo ari byo nanjye bindimo noneho biba gutyo ya mafaranga kuko ndibuka iyo nzu baje kumpa 5,000,000 muri bibiri mu bihumbi bibiri inzu wayigurishije 5,000,000 uhita ujya mu cyaro. Naje kuzajya ahubwo buri cyumweru cyo nabaga nibereye mu cyaro. Nabaga nibereye mu cyaro icyo gihe nashaka kuhubaka no mu cyaro. Icyo gihe ndibuka naguze inzu y'8,800 icyo gihe bari gusenya agacuriro nguraho ibikoresho byose ngiye kubaka numva kubaka n'ibindimo mita nonya ndabyara nibera mu kabari bari bwo buzima bwanjye niberamo nyine. Nyuma yanzu waguze igacuriro irahari. Oya naje kuyisambura nkuraho ibikoresho kuko nari nayiguze bari kuyisenya agacuriro ndi gushaka ibikoresho byo kongera kujya kubaka. Ubwo wari kubaka he? Narashaka kubaka i Butare icyo gihe. Ubwo ni ukuvuga ngo ibintu wari kubikurira hano i Kigali ngiye kubakayo. Ugiye kubaka i Butare? Noneho satani ntiwamenya uko satani akora bya bikoresho byaje kugeraho nyuma nabwo ndabirya. Urabigurisha? Ndabigurisha byo kubaka n'ibyanzamo ahubwo nkazajya nihorerayo na mukuru wanjye tukazajya twihorera kuri wa mugore twibera tukajyayo kuri wa wundi wahaye bibiri. Nana nkibaza impamvu duhorayo n'ahandi twajyaga twaruhukiraga i Butare tukaruhukira mu nzu iwe mu nzu. Noneho biza kugenda gutyo mbaho muri ubwo buzima n'akazi nza kugasezera. Ubwo wakoraga iki? Nakoraga mu ruganda rw'imyenda ari muri tegisirwa. Nakoreshaga mu mashini ari muri tegisirwa rwa ruganda rukora imyenda. Nza kubivamo nza kujya hanze. Ndibuka icyo gihe namaze imyaka 3 nta kazi ifite ariko nkibera mu kabari. Ubona yo kunywera? Mbona yo kunywera. Ariko nyine nza kugirirwa ubuntu Imana iza kubamagara mu nzayo muri 2001. Nibwo naje gukizwa. Nza gukizwa nibera mu masengesho. Imana ikazajya imbwira ngo nzakugirira neza. Nguma muri ibyo nyine nibera mu masengesho. Ariko nyuma wenda dusubiye inyuma gato. Wagurishije inzu bagukubita 5,000,000. Kandi watubwiye ngo
wahaye mama wanyu numugore kwa data wacu umugore wo kwa so wanyu inote ya 2 aho kuyigwa aravuga ati uyu muntu amafaranga yose azajya afata ajya ruhukira mu nzu yanjye ajya ruhukira mu cyaro za miliyoni 5 byagenze ute za miliyoni 5 nyine naje kuzinywera ndazibyinira nibera mu kabyiniro azinkazajya nibera butare ngaho najyaga mva ni nangiye kunywera butare icyo kintu kinjyanye na hano muri Rwanda nazi nakase ko miliyoni 2 miliyoni 5 zo mu 2000 zari nyinshi zari nyinshi kunyuma nyine nibera muri ubwo buzima ariko nibwo ubwumva aho najyaga mu kabari byanga bikunze nibazakubeshya umuntu wasinze n'uwagize gute n'amabe yose arayakora nama ni ukuvuga ngo iyo bavuze amabi harimo gusambana guhura n'umukobwa ari wese ubwo byanze bikunze watangaga n'amafaranga menshi nasida wakuyeyo aya imana andindiyeyo nasida negeze nkurayo manda arahandindiye miliyoni 5 zarangiye gute za miliyoni 5 ubwo zarangiye gute nyine naje gushiduka zarangiye ubwo zashize mu gihe kingana gute zashize mu gihe kingana gute umwaka umwe zaya zirangiye miliyoni 5 zari zirangiye ni ukuvuga ngo barakuroze ayo mafaranga yose urayata ugurishije inzu byanze bikunze wagurishije inzu hari n'andi wari ufite ku ruhande kuko nari nyigikora nibwo wari ugikora ufite n'akazi kawe ku myaka yawe 25 ubwo tugeze muri za 2030 gutyo byanze bikunze imyaka 40 urayirengeje 40 40 oya navutse inani rimwe ubwo inani rimwe 40 urayirenge navutse inani rimwe inani rimwe ubwo ni ukuvuga ngo wavutse inani gatanu inani rimwe undi kukubarira umuntu wavutse muri 85 afite hafi imyaka 36 sibyo ubwo umuntu wavutse muri 81 uri mu myaka 40 hafi ni 3 gutyo ntacyo nyine sibyo nimba nibeshye ntago irimo ni numwe nibira 41 nibiri gutyo nuko navuga ati sinshaka umugore nibyambagamo ntibyakubagamo uwo mudamu wo kwa so wanyu se mwapfaga iki mudamu kwa urabona hari ibintu bijya biba mu miryango abona nka jenoside yakoze ibintu byinshi yego noneho hari uwasigaranaga abana b'abakobwa muri jenoside nabyishimire noneho abona umuhungu wasigaye kwa runaka akumva nawe yakubuza ubuzima bwawe ukabaho gutyo ko ndibuka nigeze kujya mu cyaro ngiye mu cyaro na kuntu umuntu ajya mu cyaro sinzi akana kaje kasanga haramwe ngo nduzi warabyaye nduzi utazahambwa nikara kandi mu byanga bikunze umuntu wo mu muryango ntago aba atabizi kutashatse cyane ibyo uvuga nibyo ntago aba abizi kutashatse kuko anabimbwira hari hari abantu hari n'umukecuru wari uhari nawe yabivuga ngo nduzi utazahambwa nikara noneho kubera ko nari maze gukizwa ndamwihorera negera mu nzu ndituriza ndavuga imana nsenga byanga bikunze aho yanyweye nihaze n'iyizi nimba nzashaka nimba nazashaka ni ukuvuga ngo uyu munsi ufite imyaka 40 yuzuye neza yuzuye neza nuko ni numwe buse ntitwatangiye 40 n'ubu ni numwe ni 40 yuzuye ni ukuvuga ngo mu myaka yose ubayeho gutyo ibintu byose ufata nta na kimwe umarana kabiri ugakorera ibiceri ugahita uvuga ati ngiye butare kureba wa muntu nahaye kimwe mukubite n'ikindi kibiri kuko nyuma yaho naje no kukubona akazi hariya muri Saint Notre Dame urakubuzamu noneho urakubuzamu nako nza kukavaho mara imyaka itatu na kandi kazi ndabona ubahute bawo gute naje kuba kwa garafurere mvayo ubu ni mwe mpamvu wasanze hano mba kwa murumuna wanjye
murumuna wawe ubu ni murumuna wawe wakomenyeraga byose ne wamenyeraga byose mana yanjye none waje kumenya gute kari uwo mudamu wa kurose ya naje kubimenya naje kujya gusenga icyo gihe twagiye gusenya mu bitare bya mashyiga narindi kumwe n'uyu murumuna wanjye arundi mugabo wari wavuye muri Amerika umusaza naye twari twajyanye gusenga twagiye gusenga turi abantu nk'icumi nuko Imana irambwira ngo umwana wanjye senga amasengesho y'iminsi ibiri nkugirire neza nkukure muri kiriya kivumo bagushyizemo uko baragutabitse mu muvumo munsi y'ikivumo baho banabitse yego nuko ndayasenga nibwo Imana irambwira ngo umwana wanjye ubu ngiye kuzakubakira haze nka yibwira se Imana ugiye kuzanyubakira na n'akazi ngira nzakora ubukwe n'akazi ngira naki irambwira ngo umwana wanjye nijye uzabyikorera utabizi ni ukuvuga ngo ya note yawe ya bibiri bari barayishyize mu muvumo ari hiri ubu se yavuyemo Imana yabikuyemo ko Imam vuga ko Imana yasenze amasengesho y'iminsi ibiri maze kuyasenga namaze icyumweru noneho maze icyumweru nibwo natire uwo mukobwa ariko twarakundanaga ndibuka nibwo nagiye twagiye nibwo nagiye kwandikisha urukiko gutera igikumwe nyine mu wuhe mwaka muri uriya mwaka twarangije 2022 oya 2022 nibwo wandikishije igikumwe nibwo nandikije igikumwe nagomba gutera igikumwe mu kwa mbere noneho birangije maze kwandikisha igikumwe ariko Imana ikaba yarambwiye ngo umwana wanjye nzakwereka ikimenyetso ku byose nabikuyeho noneho ngipima kwandikisha urukiko naje kubona akazi Bugesera nje kubona akazi Bugesera umushefu harampamagara hariya mu nkambi ampamagaye mugeneze ngeze hari Nyamata barambwira ngo wa mugore arapfuye hashize iminsi ibiri nandikishije urukiko wa mugore ahita apfa umwe wandogesheje ndavuga Mana wasanga aricyo kimenyetso ndavuga nicyo kimenyetso noneho bampamagaye ngeze Nyamata bambwira ngo njye gushyingwa ndavuga reka da ntabwo nava ku kazi k'abandi ndi kugenda ku kazi nibwo umushefu akimpamagara urabona nava ku kazi nkaza gushyingura ubwo sinanye kigiyeyo nibwo nagarutse nyuma ni ukuvuga ngo wa mugore agipfa muri make nibwo ibintu byawe byose byongeye kugaruka nibwo nongeye byongeye kugaruka byose mu buryo wumvaga wowe waratekerezaga neza ukumva ibintu urabitekereza neza ukabishyikira cyangwa nta bwenge n'ubundi wari ufite nta bwenge nari mfite ko uratekereza ariko byajya kuza ukumva mu mutwe hari ibintu byisibye bikisiba neza neza uko byagenze ubiye mikoro ufite handitseho ngo iki ku ruhande zengurutse aho handitseho ngo iki iyo mikoro ufite handitseho ngo iki irebe neza ndanagufatira mikoro umbwire kuri mikoro handitseho ngo iki handitseho wi isigase ya nato wa bito handitseho ngo iki iyi niba na i na ga na ta na o na wa na na ubwo handitseho ngo iki dozi bikurikiranye gutya sinzi kubisoma neza handitseho gutyo handitseho big town big town tv niko handitseho uravuze ngo iyo wajya watekerezaga ibintu byahitaga byisiba ukavuga ati wenda ngiye kubaka ngiye gushaka umugore cyangwa se mfite aya mafaranga nzayakoresha iki byahitaga byisiba Je baba we nuko arapfuye
nibwo mushinga w'ukwe wakomeje dutera igikumwe hajemo guma mu rugo baza gufungaho baje kudufungiraho ariko bongeye gufungura dutera igikumwe ndabona biri kugenda neza nta kibazo ubu noneho iyo wumva mu mutwe biba bimeze bite utekereje mu mutwe nta kibazo kuko icyo ntekereje cyose ndagikora uragikora uyu munsi ufite akazi muri iyi minsi nta kazi mfite nta kazi mfite nako ubu ni ukuvuga ngo wenda reka noneho twinjire uravuga ati ibintu natekerezaga byari sibaga uyu munsi noneho uri gutekereza igikwe igikwe uravuga ati ubu wateje kumwe ryari ateje kumwe mu kwa gatatu kuyu mwaka kuyu mwaka uzakora ubukwe ku itariki 11 z'ukwakenda z'ukwakenda imana ihabwe icyubahiro ihabwe icyubahiro n'ukuri kw'imana hari abantu none bavuga ngo uburozi ntibubaho abantu bavuga ko uburozi butaho baribeshya kuko mfite abahamya twari turi kumwe bambwira ko imana ibikwiyeho babishidikanyaho nabo barahari ariko uzi gutunga 5 miliyoni muri 2 yari benshi ugatunga miliyoni 5 uzi ko umuntu wari ufite ayo mafaranga akayafatira rimwe miliyoni 5 muri uno mujyi wa Kigali ko katari ibintu bakuroze utararozwe ubu ngubu wakabaye uri mu baherwe ba mbere muri Kigali abahungu nonese abahungu icyo gihe twari turi kumwe tumenye nibo nibo bakire bahari hari nk'umuntu abantu bazi ubu muri Kigali ibazi w'umukire mu bantu mwakoranaga barahari beje nkande hari uwitwa Raporo hari uwitwa Alexandre hari uwitwa Rukundo abo bose twakoranaga mu kazi muri etegisirwa ubu nabakire abakire ngaho noneho mbwira gutereta byaje ute gutereta byaje gute gutereta byanga bikunze uri umusore nago ubura gutereta nago byabura kandi mbere bitarakundaga ku myaka 25 yawe warateretaga ariko bikaba ibyo apfu kumva n'ibyo gusambana gusa bikwibera amaiko ibyo gutunga urugo ntabwo bikurimo ukaba muri iki gihe hari abo ushobora gusanga gutereta ari ugusambana gusa biberamo ariko ibyo kugira ngo azubake bikaba ari ibintu bigoranye ubwo umukobwa noneho byagenze gute mwahuriye he umukobwa twari dufite icyumba noneho bajyaga twajya tubatumira akaza kutubwiriza mu cyumba tuza kumenyana gutyo uramubwira ati naragukunze nawe arabyemera arabyemera wumva mu mutwe wawe birimo fresh byajemo ubwo urukundo rwari rumeze rute ntago urukundo byari bimeze mana we usuko ari inzira itoroshye ni inzira itoroshye ufite ubukwe ku itariki 11 11 z'ukwezi kwa cyenda ibaze kuba wararozwe ugakira ugatunga miliyoni uyu munsi ukaba ugiye gukora ubukwe nta n'amafaranga ufite wumva bizagenda gute none bizagenda gute byose bizemera imana irashoboye imana irashoboye ukoresha mobile money njye ngiye kugutera inkunga sibyo uba kakanya tugiye kuvugana niyo na ubwo icyo nagura cyose sibyo icyo nagura cyose ubwo nukugira ngo ko ndumva birambabaje ntago ntekereza ku muntu ufite imyaka 40 ku muntu wigeze gutunga byiburaho miliyoni imwe ugatunga miliyoni 2 ugatunga miliyoni 3 kugeza uyu munsi ukaba utunzwe na murumuna wawe ikibazo uzabaho gute noneho kujye gushaka ariko ntarabyibagirwa rwose ntarabyibagirwa reka mbikore n'undi muntu wese ukurikiranye Big Town TV hari umuntu wabyumva akavuga ngo wari warasaze ariko wararozwe mbwira nimero yawe 0 7 8 2 5 7 2 2 2 2 8 8 ubu nirenga 0 7 8 2 57 22 8 8 imibare ni
witwa Jean Damascene. Kayira karanganwa. Kayiragwa. Jean Damascene. Sibyo? Jean Damascene rwose. Kambikore uhita umbwira nimba kuri mobile money yawe hari ikintu ubonye. Ndakeka cyaje. Telefone urayifite. Ndayifite. Kuri mobile money yawe yirebe. Umbwire nimba hari ikintu ubonye nimba message yaje cyangwa MTN umbwire nimba wayibonye. Ubu ngiye gutangira kampanye yo kugushyigikira mu bukwe bwawe. Message nayibonye. Message wayibonye. Eh nanjye dore barambiye ngo Jean Damascene transfer money. Wayabonye. Si sawa? Sawa. Aho ni neza. Urakoze. Ubu dutangire kampanye yo gushyigikira Damascene. Damascene kuba waratunzeho miliyoni 5 kuba waratunze amafaranga bakakuroga uyu munsi witeka akaba arakoze ibikomeye ubwenge bwawe bari barabutwaye ubwenge bukaba bwongeye bukagaruka kuba uyu munsi ugiye gukora ubukwe urerwa na murumuna wawe kuri kwimana ni ibintu bitoroshye Imana igira neza ni ibintu bitoroshye kandi nshimira n'umuntu wagufashije mu mutima wanjye ndumva mbabaye ndababaye ariko Imana izabikora kandi ndabize bizagenda izabikora izabikora fiance wawe abahe abibutare abibutare ubukwe buzabera he buzabera ni Kigali ina nzaba mpari zabera Nyarugenge Nyarugenge mu bukwe bwawe nzaba mpari abantu bo kuri Big Town badukurikiranye umuntu wifuza kugushyigikira mu bukwe bwawe ongera uvuge nimero yawe ubu ninjye wababimburiye mu kugutwerera mu bukwe bwawe message wayibonye vuga nimero yawe ikubaruyeho 07 0 7 8 2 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
Zero karindwi. Zero karindwi. Iminani ibiri. Iminani ibiri. Gatanu karindwi. Gatanu karindwi. Kabiri kabiri. Kabiri kabiri. Iminani ibiri. Iminani ibiri. Ibaruye kuri? Karanganwa Jean Damascene. Karanganwa Jean Damascene. Yes. Abantu bankurikirana nimba ujye unyandikira kuri Instagram yanjye ukavuga ngo Emmy ndi umufana wawe urankunda urukundo runyereka uyu munsi dushyigikira uno muntu tumushyigikire kabisa tumushyigikire ndumva mu mutima wanjye Imana imatira ko ibi bintu tugomba kubikora tubikore tugushyigikire kandi ndabize Imana izabigenza neza zabigenza neza sinjya ndira ariko tumye ndira tumye ndira hari abantu bajye bavuga ngo uburozi nibubaho ariko bubaho uburozi bubaho ukora umuntu wanjye araza kubitanga buhamya nawe ari mu bantu basengeye ibaze kuba ufite murumuna wawe akakurera nk'umwana yabyaye umuruta waranamutanze gufata ku mafaranga ufite izo miliyoni warazikoreye ayo mafaranga warayakoreye umuntu ukamuha amafaranga ibihumbi bibiri akaba ariwe kugirira nabi yesi ni kwiteye nyine nakundi hari igihe uba ugire neza ari ukugirira nabi ubuzi kuri kugira neza akagaba ari ukugirira nabi nihatari iki kiganiro mese nanakirekeraho nyirekeye aho pati tu yacyo tuzayikora wampamagaye n'ubundi azongera amamagara ambwira ati Emmy uyu munsi turi ku itariki zingahe uyu munsi turi ku itariki 14 ubukwe bwawe buzaba ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 nzagaruka kukureba hano ku itariki itariki 30 itariki 30 z'ukwezi kwa 9 kuzukuza kwa 8 hazaba ari kuwa mbere yego nibyo ku itariki 28 hazaba ari kwa 5 29 30 nzagaruka ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 9 nikarebo nakibaza je kureba dukora part 2 umbwira ati hari kintu abantu bakoze hari kintu abantu bakoze mu bukwe bwanje hari abantu barankigikiye niyo yaba ari 100 yaba ari 200 bizashoboka kuri ako kantu nkuhaye gutyo
nanye nungi nzaguhe indi kesi ya fanta yo kwakira abantu oya nago oya gato izakorwa mu bukwe bwawe yego keke uzakenerwa mu bukwe bwawe ninge nzayiguha mane ko umugisha sibyo yego keke yo mu bukwe bwawe ninge nzayikora kugira ngo ibintu nkubwiye ko biri seriye ngiye gutanga komande twicaranye hano mu kiganiro yego keke izakorwa mu bukwe bwawe ninge nzayitanga sibyo yego reka mamagare ku muntu ukora keke nonaha mu kiganiro birababaje ari ibintu byoroshye ari ibintu bigeza nyine ubu uyu munsi none wumva umeze ute muri iyi minsi numva ameze neza nta kibazo mfite ibyishimo ufite ibyishimo nacyo urumva halo halo mugi waramutse so ubu tuvugana ndi mu kiganiro online sibyo ukora keke hano hari umuntu turi kuganira afite ikibazo gikomeye afite ubukwe nifuje kumushyigikira afite ubukwe ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 keke izakorwa mu bukwe bwiwe ni wowe uzayikora yego sibyo yego ni wowe uzayikora ubwo ibisabwa urabinsaba keke bari wowe uzayimukorera yagize ikibazo ari mutoya baramuroga ariko uyu munsi agiye gukora ubukwe nifuje kuba umugisha mu bukwe bwiwe yego sawa sibyo yego rakose ubwo ibyo bivivure eh bafataga papuro ku kintu kijyanye na keke bakivivure ubwo abandi badukurikiranye nabo bafite ikindi kintu bakora kandi mu bukwe bwawe nzaba mpari ni karebo rwose nzaba mari nka big town tuzaba duhari nk'umuryango wose kandi fiance wawe umubwira ati tegura ubukwe wumva umeze neza wumva utuje kandi nzi ko bizakubera umugisha aho muzaba bimeze bite aho tuzaba nago turashaka naho ndashaka n'amafaranga afite naho ndabona ufite ubukwe naho uzahabona nazaboneka uzahabona ndabyizeye abantu mfite abantu bankurikirana ibinyamakuru bitandukanye ku bantu mukurikirana big town prize uyu muntu tumufashe tumushyigikire n'uwo mukobwa fiance wawe nawe tumushimire ni intwari kuvuga ngo ndemera gushakana n'umuntu umeze gutya nukuri nawe imana muhumugisha muhumugisha gira ikintu ubwira abantu badukurikiye ubundi tusoze ikintu mbabwira cyo nabwira nuko nashimira imana itagiye urukwigenza ntabwo igiye urukwigenza imana kandi ikindi kintu nababwira nuko gukuri nawakurikiye imana ujya wikorera amaboko byanga bikunze biratinda ariko ikazabikora ikabikora ikabisohoza upfa kuba hari icyo yakubwiye ubu uyu munsi ugiye gukora ubukwe byibura wari wanagerageza no gusaba akazi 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 muri iyi minsi ntabwo kari kuboneka kubera iyi korona kugira ngo uzabone akazi biragoranye wenda ubu nk'akazi wagerageza nko gukora ni nk'akahe akazi kazi nabona kose nagakora kose nagakora aho muri itexi rwo wakoragamo ibiki twakoreshaga imashini zikora imyenda zikora ibitambaro by'imyenda ubiriya mashini urayizi ziriya mashini zikora ubudodo ndazizi ntabwo nyimaze imyaka myinshi ntakibikora kuko nari narabivuyemo umaze nk'imyaka ingahe ubwo nka 15 irimo cumi n'itanu irimo
ubu none uwo umuntu avuga ngo ngiye kuguha akazi cyangwa ngiye kugufasha wenda ngo ukore wakore wakora kae kazi bikintu usigaye nubaka asigaye ndumutekinisiye nubaka iby'ibyuma urabizi neza ndabizi wubaka nk'ibikintu maetage twubaka maetage ubundi ndumufreyere uri umufreyere nabonye akazi nyine njya kugakora bivuga ngo wowe waba umwenjeniyer wa danje cyangwa akora ko no kuri kara karere ka Gasabo nigeze kukubakaho gake nigeze kugakoraho uzuko buryo ushobora kuba uri umuhanga uri umuhanga yes rero abantu ufite akazi aguha akazi nimero yawe uraza kuyivuga ufite akazi aguha akazi kandi ndabizi ibintu bizagenda neza ndabizi akazi uzakabona zakabona bigenda neza Yes mwakoze kubana nanjye iyi ni part 1 ni part 1 part 2 turayikora nje kureba ko aho imyiteguro y'ubukwigeze imana inamfashije nanaganira na fiance wawe yaba hari tukaganira ya nimero wavuze yawe ni 07 ndumva nshobora kuba nayifashe mu mutwe ni 07 82 57 2 8 kabiri n'ebyiri umunani umunani 07 82 57 2 8 ikaba ibaruye kuri Karanganwa Jean Damascene uyu muntu ku myaka yiwe 40 nagiye gukora igikwe ariko avuye hano bari baramushyizemo kandi dushimene n'umuntu wamye kukuba hafi n'umuntu wakoreze Imana ikomeze kumuha umugisha n'umuryango n'uyu munsi ukikwakiriye akaba agiye kugushyingira ari we wowe ubwawe wari kumushyingira nkamukuru wiwe uyu munsi akaba agiye kugushyingira nkamuru umuntu wawe Imana imuha umugisha kandi nawe ndabizi uzubaka kandi uzaba umukire ibyagiye bizagaruka Imana iguha umugisha murakoze namwe